Yeah, hello guys. Ndabasuhuje, amahoro y'Imana bane namwe. Yeah. Uko mubibona nanone ni Mr. Birori. Yego. Igitumye rero mbakorera iyi video mbiseguraho kuko ntabwo muherutse kubona video kuri Mr. Birori, kuri Birori English. Impamvu telefone yanjye barayibye. Yego. Telefone yanjye barayibye. Niyo mpamvu mumaze iminsi mutabona video kuri Mr. Birori cyangwa se kuri Birori English. Ya, niyo mpamvu mumaze iminsi mutabona video kuri Birori English cyangwa se kuri Mr. Birori. Yego. Ndimo ndareba uko nabikosora bikava mu nzira. Yego. So, ariko hagati aho nyine mukomeze mwihangane, nta kundi. Yego. N'aba wenda bakoze subscribe, mwafasha mugakora share, mukashyirira kuri status, wenda nkareba ko na subscribe zazamuka. Yego. Niyo mpamvu rero mumaze iminsi mutabona video kuri Birori English cyangwa se kuri channel ya Mr. Birori. Yego, murakoze. Kandi abashimira ubufatanye mukomeje kungaragariza. Yego. Amahoro y'Imana bane namwe, umunsi mwiza, bye bye.